umukozi ndi umufatanyabikorwa wa IAF ninge brand ambassador wa IAF so muri icyo IAF ishinzwe ni ukurwanya imirire mibi ingwingira mu bana so twashatse gukora nk'igikorwa cya community and social development and then tubona ko abajyanama b'ubuzima ari bo one of the main partners cyangwa abafatanyabikorwa ba IAF badufasha mu kubasha gukora ibyo bikorwa neza kuko badufasha gutanga products za Shakibondo ku rwego rw'umudugudu no kuri health centers so ni gutyo twatangije kino uno mushinga yeah kurubyiruko rundi bon ikintu cya mbere I think nge ni nkaho navuga ngo nagize nk'amahirwe yo gukorana na IAF kubera inkunga baduhaye muri iki gikorwa ikindi nanone tubasha kugenda ahantu hatandukanye niga uburyo already like the progress they're making and you know that is encouraging it means like ukuntu hari the small campaigns bakoze kuri health centers bafashijwemo n'abajyanama b'ubuzima natwe nk'urubyiruko we can start programs like that so I think nibyo nabwira urundi rubyiruko icya mbere kwiheraho bamaking a show ko mu miryango yabo bari ku making a show ko having a full balanced diet and then no kuri muri community zabo niki wakora cyangwa se ukanifatanya na AIF mu gukora gufasha gushishikariza abantu gufata products za IAF cyangwa n'izindi products fasha mu kubona imirire yuzuye bon muri uno mwaka hari indi mishinga ndi guteganya uyu nguyu niwe nari nateganyije ujyanye n'imirire mibi ako yes next year and even the other years definitely mu by'ukuri bakora akazi gakomeye I think ni twebwe rubanda tuba dukeneye gushyiramo imbaraga zindi nyinshi mu kumenyesha cyangwa kumenya nk'ahantu izo products wenda zikenewe kugira ngo tube naho twazibagezaho ako no gukomeza kutacika intege kuko ubu ngubu bari gukora akazi keza bahita mutumiha bagasore nkaba narinje ashinzwe communication na key accounts muri African Food Foods umushinga w'amatungo magufi ingurube nk'uko mwabibonye akaba ari umushinga dushobora gukora mu turere dutandukanye two mu rwanda tukaba twatangiye mu karere ka rwamagana mu makoperative yibumbiyemo abajyanama b'ubuzima community health workers bakaba ari abantu twategereje kubera ko dukorana nabo cyane muri distribution ya Shakibondo akaba ari produit dukora y'abana n'abamama bari abana bato from 6 to 24 months n'aba mama bari pregnant and lactating akaba ari igikorwa bamaze imyaka bakora kuva muri 2017 badistribuwa Shakibondo banasobanurira abamama n'abana abamama na about maternal health babasobanurira ku by'imirire mibi banabagayidinga muzi cyo baba bamaze igihugu icyo twabatekereje turavuga ati tutangiriye mu karere ka rwamagana ariko gahunda izinungurube ni kugira ngo bazaje bazihererekana mu makoperative atandukanye ku buryo twabikinga 1900 people in cooperatives twabahaye si ingurube gusa twabahaye twabahaye ingurube zibiri kuri koperative tukaba twatanze ku makoperative atatu ariko urebye agaciro kazo ni kanini kuko twafashe ingurube zivuye Afrique du Sud n'iza zindi zivuye Germany twafashe ingurube za breed iri foreign cyane cya mbere kugira ngo kandi twafashe ingurube zitwite zigiye kuzagura vuba kugira ngo bahite bazitanga kuri ayo makoperative yandi
ikindi tukaba twabemereye inkunga ya imiti mu veterinaire umukozi mu byo kujya for 6 months akaba agaciro ka 6 million murakoze cyane umunsi twishimye twakiriye nyampinga w'u Rwanda 2021 araherekejwe na timu ya African Improved Food baduhaye inkunga ishimishije bateye abajyanama b'ubuzima ubworozi bw'amatungo magufi umunsi hatanzwe ingurube igishimishije kirimo nuko bagiye no kuzifasha uburyo bwo kubaho ibiryo by'amatungo mu gihe cy'amezi atandatu imiti ubwo n'abaveterineri ni ibintu bishimishije cyane kuri iyi koperative y'abajyanama b'ubuzima cyane cyane ko tuzi ko aribo bafite ubuzima bw'abaturage mu ntoki ku rwego rw'imidugudu baravura barapima bajya inama kubateza imbere rero twumva ari ikintu cyiza niyo mpamvu dushimira cyane Nyampinga w'u Rwanda nabo baje bari kumwe kuri uyu munsi kugira ngo bakore umushinga wabo muri aka karere ka Rwamagana gera ikintu kinini cyane kuko murabiza amatungo magufi yororoka vuba cyo ni kimwe kandi bajya bavuga mu Kinyarwanda sinzi nimba ari umugani w'Ikinyarwanda ariko bavuga ko iyo ukennye ufite itungo rikugoboka ntekereza rero yuko ubwo ari ukuvuga ko ari ukwiteza imbere biraza kubafasha mu kwiteza imbere mu gukemura ibibazo byabo bitandukanye yewe no gukorera hamwe kuko buri abantu iyo bafatanyije umushinga bagafatanya korora bagafatanya kugaburira ayo matungo barakomeza bagakorera hamwe ariko ntibanigunge ko baba bafite ibyo barimo gukora bityo n'umurimo w'abajyanama w'ubuzima bakawukora neza badafite ubukene bafite n'akandi kazi ku ruhande byadushimishije rero cyane twasabye ko rwose bazagaruka bakazana n'izindi nyinshi mishinga yabo bakayikora mu karere ka Rwamagana natwe tuzabana nabo ijana ku ijana icyo nababwira rero kuri uyu munsi no gukomereza aho bagakora neza bagakorera hamwe bakajya inama urwego rukuru rwa koperative rukaba inama rusange y'abanyamuryango bityo bazatera imbere tuzababa hafi rero natwe dufite abakozi bashinzwe amakoperative dufite abakozi bashinzwe iby'amatungo dufite ubuyobozi guhera kuri uyu mudugudu iki kiraro cyubatsemo hari abayobozi mu kagari umurenge akarere twese tuzafatanya kugira ngo uyu mushinga ubashe gutera imbere ndumva mbizeye kandi mbasaba ko nabo bakomeza gufatanya bakunga ubumwe bagafatanya kuzamuka yitwa Musoni William ninjye uhagarariye koperative hano y'itirimbo ry'ubukire nk'uko bananya kuba visi meya amaze kwivuga mu kanya ni nanjye uhagarariye abajyanama bose bo mu karere ka Rwamagana mu by'ukuri turashima cyane iki gikorwa cyateguwe ku bufatanye na Africa Improved Food ndetse na Miss Rwanda abajyana mu buzima dusanzwe kwita ku nshingano duhabwa n'igihugu n'abaturage badutoye by'umwihariko ku mishinga dusanzwe dufite nta mushinga wacu ujya usubira inyuma ngo usange wononekanye kuko dukorera hamwe tugira ubwumvikane bigatuma rero n'icyo twashyize mu bitekerezo kidapfa kukononeka rwo kibonye turabizeza rero yuko izi ngurube muduhaye mitoroji zizororoka n'amezi atandatu muzamara mudufasha rwose narangira ntimuzagire impungenge zizakomeza gufatwa neza icyo turakibijeje kuko no mu gatima z'iminsi tuzi uko ingurube zizororwa tuzi uko zifatwa tuzi uko zikorera isuku ingurube ikintu cya mbere wirinda ni umwanda iyo ufite isuku nta n'ikindi kibazo igira dufite abakozi babizi b'abaveterineri duhemba turabizi rwose ko nta kibazo kizavuka bagenzi banjye n'abandi bari hano nabo ubwo turaza kuba intumwa z'abandi bagenzi bacu tunabashimire kubw'inkunga tunashimira igihugu cyacu kiba gifite abafatanyabikorwa ndetse kikayobora mu turere nawe tubakaza hano mu cyaro nk'aha aha turi ni mu mudugudu bita akagarama mu kagari ka Nyarusange umurenge wa Muhazi kugira ngo muze kujyana munahazi niho icyiciro cy'ikoperative kiri turi kumwe na koperative y'abandi bajyanama ba murenge wa Rubona ndetse n'abandi ba Gahindiri nagira ngo mbasabe nabo muve hano mubabonye baraze bahagarare hano nyuma nabo mubabone mumenye ngo abantu tworoje ni bande basaba ko abayobozi babo baze hano n'abaje babaherekeje nta kibazo n'abaje babaherekeze muze nta kibazo gihari muze namwe babure uyu yitwa Mutsinzi Theophile ni uyobora koperative y'abajyanama b'ubuzima ba Rubona yitwa ubuzima bugana heza uyu ni visi perezida we
ari umusaza kwa Karasira Inosa ayobora koperative ya Gahengeri yitwa Umuzingi Gahengeri uriya nawe niwo bazanye murabona rero ko ari abantu bakuze badashobora guhabwa ikintu ngo gipfuke cyononekare rwose ibyo turabibijeje Elize ngira ngo niwe twamenyanye mbere Elize ntabwo tuzakukozesa kandi reka babashinge rwose kuko umuntu mwadutekereje mukaduheraho mufite impamvu iyo mpamvu yatumye mudutekereza gutyo tuzavuga yuko mutibe uru ni urugo kandi nta muntu ufite urugo ngo yemere ko rusonze rupfa nabi turabibije ko nta kibazo kizavukamo mwarakoze cyane rero Miss Rwanda mu minsi mushigaje mucyambaye ikamba mbifurije ishya n'ihirwe tunagusaba ngo nujya no mu gihe cy'uko kuzadutumira murakoze cyane Imana ibahe umugisha